Kanivarigi. Aruka Tuanza Grandi and Nana News. Niyoma kwa manuasi ni wala mwige juri askamisi Niyoma manuasi niyoma wabuza ti ibyara njibi urwanza Urwanza rero kwa peri na dina mwaranje Urwanza rero kwa peri na dina mwaranje Ijo rinoje byatumye ibiganiro biganiro mwige gutyo Bita nandikira adiri Namaza urwanza rwawe na peri Rwararangiye Nk'umuntu ushaka nyine Amakuru kandi ni wewe surusiri fiable Tumenye ukuri Tumenye ukuri Dukura abantu mu rujijo Yego Adiri ntabwo yansubije anyandikira ahubwo yahise ampamagara n'ababibonye mu kanya kuri WhatsApp ababibonye mu kanya saa tanu n'iminota mirongo itanu n'itandatu urashaka kumenya ibyo bintu Hitimana ahagurutse muri studio ikubagaho yihuta cyane ninjye usigaye hano na biganiro twicaye muri studio agiye kuvugana n'umuntu witwa Adiri bigenze bite rero Radio Mohamed mbere ko Hitimana amugeraho En fait ukuri nukuhe kugira ngo Hitimana ahita atubwira ibyo bagiranye na Adiri Pierre Mario Ruboneka Jean Bosco ndetse na Nzotanga bahagurutse ku itariki ya 16 ku mugoroba ku gicamunsi 16 z'uko kwezi 16 z'uko kwezi hari kwa kangahe turebere kuri kalendari turebere kuri kalendari 16 z'uko kwezi barahaguruka berekeza i Geneve mu Busuwisi bagenda bagiye muri gahunda yo kugira ngo babashe kuba batangabuhamya ku bijyanye n'ibyo Adiri aregamo wapi ariko wapi nayo mu kirego hari ibyo yashyizemo turaza kubigarukaho hanyuma bagarutse ku itariki ya bagiye mu ibanga bagaruka mu ibanga Impamvu umuntu yavuga ko ari n'ibanga banagaruka muri indi nuko ukubiza icyumvizo ku ruhande rwa APR nta kintu na kimwe ushobora gukurayo yaba ku ruhande rw'abakinnyi nta n'umwe wakwitaba yaba ku ruhande rw'abayobozi ntacyo bagutangariza biracyaraho birasa nk'ibintu biri muri amverope ni uburenganzira bwabo cyane ko tuzi ni uburenganzira bwabo sisiteme bakoreramo ariko twagerageje gukora research kugira ngo turebe nk'ubu kugira ngo byumve ko ibintu byasaga nk'ibiremereye kugira ngo umuntu amakuru umuntu bita Mario Yaza n'umuntu bita Ruboneka bese bakomeza kimwe n'abandi buriya kugira ngo byumve ukuntu byari biremereye nta mukinnyi wa peri wari uzaho bagiye n'abakinnyi bagenzi babo nta n'umwe wari uzaho bagiye n'umutoza ubwe n'umutoza bo bamubwiraga ko bagiye muri test bamubwiraga ko hari akantu bagiye mu ka test hanyuma umuntu bita Pierre n'umuntu bita Nzotanga na Ruboneka bagarutse ku itariki ya 23 hari kuwa gatandatu baza ku gicamunsi bagombaga kuza kuwa gatanu tariki ya 22 indege irabasiga mu Buholandi sinarinzi niyo transite ko harimo n'u Buholandi buriya kuva mu Busuwisi sinarinzi ko banyura mu Buholandi ariko nabimenye nyine ndi guhiga inkuru bagombaga kuza kuwa gatanu indege bageze mu Buholandi nako bari guhaguruka mu Busuwisi irabasiga ibasize biba ngombwa ko bafata indege barara mu Buholandi bongera gufata indi iva Amsterdam ibona kuza bagira inanga kuwa gatandatu mu ibanga rya bucece rikomeye cyane nyuma yo guhuza ibyo byose byari bigoye ko tumenya ngo turatangariza icyo abanyarwanda bakunzi ba IPR baramenye iki ese ntitwavuga ibintu bituzuye cyangwa tukaba amakuru tugasanga hari ikiburamo iyo nkuru niyo mpamvu nabwiye Hitimana na mwana Hitimana gerageza urebe uburyo bavugana n'umuntu bita Adiri kubera ko bimwumvikana buriya njyewe Adiri ntitwumvikana kazungu ntibumvikana si uko hari ikindi kibazo dufitanye ariko yavuye inanga mutameranye neza Hitimana rero bitewe n'uburyo atuje bitewe n'uburyo nta kibazo yigeze agirana na Adiri yakoze icyo bita research Hitima duhe detaye Adiri akubwiye iki ukuri n'ukuri yewe urumva namwandikiye sinamwandikiye ntangira mubaza ibyabo bakinnyi koko niba baragiye gutanga ubuhamya yego namwandikiye nsa nk'umuntu wigize ko ntazi n'amakuru yuzuye ku rubanza rwe na APR ntangira mubaza niba urubanza rwe na APR rugikomeye cyangwa se rwararangiye bigendanye na bya bindi kazungu yavuze ko mu minsi yakize ari ibyigeze kuvuga yuko ngo imikirize y'ibanza nta kintu twaye nta kintu twaye reka tubongerere aho urimo kureshya umunota ari ndi mundeshya ariko yumva icyo nshaka reka nkunganira umunota umwe hari uburyo urubanza rwa Peri na Adiri rwakijijwe mu minsi yatambutse ari nayo yego ari nabyo bintu Adiri yabwiraga abari i Kigali n'inshuti ze zose ziri hano i Kigali ababwira ko we ntacyo bimutwaye ariko nyuma yaho gato yaje kujurira muri tasi
ntiyanyuzwe n'ibyemezo byanjye nyuma yize televiziyo se yatanze hani Kigali yaje kujurira muri tasi biba ngombwa ko ikipe ya PR yangaje abanyamategeko baremereye nubita Adil yangaje abandi banyamategeko baremereye batandukanye n'ababuranye urubanza bari muri tasi rero uko mbitekereza rero impamvu wende yatangaje gutyo icyo gihe birashoboka ko urubanza rwari rukirangira yego uwe n'umunyamategeko we bataricara ngo batekereze niba bishoboka ko bajurira bakaza kubitekerezaho nyuma ariko we mbere yari yavuze yuko ntacyo bimutwaye anyuzwe n'imikirize y'urubanza yego ariko nyuma baza kwicana n'umunyamategeko kubera yuko kazungu iyo ugiye mu rubanza wowe nka kazungu akenshi burya nta n'ijambo ufite ku munyamategeko wawe hari igihe umubwira ibintu akaba yanaguseka wowe wamuhaye akazi wamwishyuye amategeko niwe uyazi ingingo zakurengera niwe ubuzizi hari igihe rero icyagabwe ati reka tujurire hari igihe uregwa yiboha agira ngo arimo kwisobanura akavuga ati ngewe ko usanzwe nzi ko ndi umwere n'ingingo ari ngizi umunyamategeko azaguseka cyane kubera ko abazi amategeko abazi ikintu ushobora kuvuga mu rukiko n'icyo utavuga ubwo rero nuko niko kumwandikira mubaza urubanza rwe we yahise ampamagara arambwira ati urubanza ruracyakomeje ati mu kwezi yamwe ngo mu kwezi kumwe cyangwa ukwezi n'igice nibwo hazaba hafashwe umwanzuro ubwo fiye y'ukwa mbere ni mu mpera z'ukwezi kwa mbere anambwira yuko ati muri iyi minsi kuko ayo matariki uvuze niyambwiye ati hari abakinnyi batatu tariki ya 16 kabisa APR yohereje bajya gutanga ubuhamya ambwira Ruboneka Bosco ambwira Pierre anambwira Fils Nzota nyina bamwiguriye arambwira ati abo ngabo bose bari mu gutanga ubuhamya APR yari yabohereje ngo baze gutanga ubuhamya ati ubuhamya bwabo byatwaye nk'amasaha arindwi buri umwe yarinjiraga ku giti cye akagenda akabazwa ibyo abazwa agasohoka n'undi akinjira agasohoka uko ari batatu byatwaye igihe kigera ku masaha arindwi ubwo buri muntu wese dukoze average ubwo yagiye ahamara amasaha abiri n'iminota irindwi nanjye nawe batatu bonyine abiri arenga arambwira ati ni abo bonyine ariko yari afite kesi y'abantu batanu APR yashyize mu kirego anambwira ko APR yanditse abantu batanu bari bafite ikibazo muri mu buryo APR yatanze n'abantu bifuza yuko baba batanga buhamya ambwira ko harimo na kapiteni wabo Jaber Manishimwe yeah, anambwira ngo na team manager w'icyo gihe yari Jean Paul ngo bose ni abantu ngo bagiranye ibibazo ambwira ko mu byo banditse bavuga ko ngo yakubise niba ari ikibaho Jean Pierre yakubise Pierre match ya Rwamagana avuga ko ngo ruboneka bari bafitanye conflict bari bafitanye ibintu by'amakimbirane avuga ko ngo banditsemo ko ngo yatotezaga nzotanga fils anavuga ko ngo bagiranye ibibazo na Jaber banza ari bya bindi hari byo mu buzima byanatumye abana batandukana bombi na team manager bumva abantu ni batanu ariko ambwira ko hagiye abantu batatu ngo rero arambwira ati ni ibyo ngibyo ati mu kwezi kumwe cyangwa se ukwezi n'igice turategereje kugira ngo tuzamenye umwanzuro ariko muri rusange abakinnyi bo kuba bari baragiye mu Busuwisi bagiye i Lausanne gutanga ubwo buhamya ibi byo ni ukuri rwose ni ibyo ngibyo hari n'igihe yakubise ikirahuri rishya rongera kimena idirishya kabisa rarimwe ariko anongeraho akantu avuga ati ibyo byose njyewe n'umunyamategeko wanjye ndagira nkubwire yuko byose ari ibinyoma ibyo banditse muri iyo kesi kandi yarakubise we aravuga ngo ni ibinyoma yakubise Pierre oya ni ukuri gukubita Pierre yaramukubise hari n'igihe ababyibuka inyamirambo yigeze gutoza afite bande ku kuboko Adil sinzi niba abantu babyibuka hari igihe yigeze gutoza ku kuboko hari bande y'umweru yari yakubise ikirahuri cy'ikirungi kiramutema ariko yagikubise inkumi yakimennye sizi akantu yari yumvika yarashwanye niba ari nandi niba ari ati manager kuma narabivuze mu nkuru hari ukuntu nabivuze ntoze ukubita ikirahuri yakimennye Adil hari igihe yatoje inyamirambo ye afite bande sinzi niba abantu babyibuka ibintu byagiye atoza yakubise Pierre kumukubita aramukubise ati mana icyo ntazi ntahagararaho sinzi ibyo byitoteza byaruboneka n'ibyanze ubutanga ariko gukubita Mario we yaramukubise y'Rwamagana kumukubita we yaramukubise urabibuka ko icyo gihe Pierre yatsindishije igitego bamutsinze igitego kitumvikana itimo kugira ngo niba ubyibuka ni muri cya gihe Adil yari arimo gusa nk'ugenda atangiye gushwana na Eto niba ubyibuka icyo gihe Pierre gatsinga ibitego ngira ngo bari turi n'ishyoro no mu Bugesera
hari match ya pere akinyadira ravuga ngo abakinyi banje ngo barahindutse asa nkuganisha kuvuga ngo abakinyi birashoboka ko barimo kumutsindisha babishaka birashoboka ko kuri adiri wa mugari ashobora kutabyemera ariko none ku rundo ruhandi cyambere burya nabatanga buhamye itimwe twebwe icyo tuba tu cyakubabwira ni nayo makuru abakinyi ntago bari bagiye rwose muri teste ahubwo bari bagiye gutanga buhamya ngo reka tuzarebe nyuma y'uko kwezi cyangwa se kwezi n'igice ikizavamo reka tujye mu ikipe ya Rayon Sports umvaga afite icyizere cyo kuzatsinda urubanza ntabwo twavuganye umwanya munini cyane ariko se umuntu ufite umunyamategeko kandi wumva ko ari ingingo aba yumva zimurengera aba yumva azatsinda ntabwo wabura na wumva ari kuzatsinda otherwise ntiyakaba yaranagiye no muri tasi wenda kujurira cyo kora rero musasenze ashobora kuba yabona amafaranga atabaho adi wemera kwitendeka ashobora kuba afite icyizere cyo kubona ubwatsi bufatika nibyo ngibyo.